Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira ndabasuhuje kandi ndabifuriza amahoro amahirwe mwese mudukurikiye haba bari mu Rwanda habari mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu ndetse n'abari hanze y'imipaka y'u Rwanda baherereye ku mugabane wa Amerika. Hari abantu benshi cyane badukurikira bari muri Amerika, hari abadukurikira muri Australia, abadukurikira benshi muri Canada, mu Bubiligi, mu bihugu bitandukanye. Mwanyeretse yuko mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Host TV show. Muri abantu beza cyane, mukomeze kandi namwe mutaratangira kudukurikira mutangire mukurikira ibiganiro byacu. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu tugiye kugirana uyu munsi. Uyu munsi tugiye kugira ikiganiro cyiza. Tugiye kugira ikiganiro cyiza cyane kiryoshye, ngiye kiranshimishije. Ikiganiro tugiye gukora uyu munsi cyatangiye kunshimisha ntaranagitangira. Ariko ndabizi neza ko muri buze kuza kugikunda muri benshi. Hari abantu benshi cyane bari barigeze kunsaba ngo uzazane uzatwigishe cyangwa se uzatwereke n'umuntu ushaka kudufasha kumenya ukuntu umuntu yataka mu nzu ye. Ni gute nataka? Ushaka kuba ufite inzu nziza ariko ukaba utazi kuyitaka. Ushaka kuba ufite n'inzu wita kwitaryoshye cyane nkuko wenda ubyifuza, ariko niyo kwa bukeneye kuyitaka kugira ngo ibe nziza kurushaho, ibashe kuba nziza kurusha uko yari imeze uyu munsi. Uyu munsi rero nibyo tugiye kwiga. Tugiye kuganira n'umugore mwiza cyane w'umuhanga, ngenda mukunda ndamufana, azi ubwenge, azi gutaka. Agiye kubitwigisha, agiye kudusobanurira, agiye kubanza tuganirize ku nzira yo kuntu yabimenye, uko abikora, ese birashoboka koko umuntu ashaka kumenya gutaka ari we wese, atwijize muri ibyo bintu, hanyuma ndaze no kutwereka n'ukuntu mu by'ukuri ibyo bintu bishobora gukorwa. Eka mubereke Fanny. Ntabwo byemeye Covid. Fanny, uraho neza? Muraho neza. Amakuru ni meza. Umeze neza cyane, urabibona. Umugore nawe muri kiragara ashaka kubwira tujye gukorana w'umuhanga mwiza cyane kandi uzi ubwenge, uzi gutaka ni Fanny. Fanny, tujye kuganira rero ngo wayikaze kuri Host TV show. Urakoze cyane. Ndabizi neza ko abantu bakunda Host TV show bari buze kuza kugukunda. Nta nubwo ari ubwa mbere bakubonye. Yego. Maze ku musango. Fanny ntabwo ari ubwa mbere aje kuri Host TV show, ari n'ikindi gihe yigeze kuza ariko ari kumwe n'umutware we. Uyu munsi rero none haje wenyine. Aje nk'umugore ugiye kutwigisha, ugiye kudufasha kumenya ukuntu umuntu ashobora gutaka inzu ye mu rugo rwe hakaba heza ku buryo hagera. Njyewe iyo ngeze iwe gutaha birananira, muraza kuza kudutembereza, atwumvishe, atwigishe, atwereke nyine ukuntu umuntu ashobora mu by'ukuri gutaka ahantu hakagenda neza. Tuguhaye ikaze rero. Murakoze cyane. Kuba ahantu hasa neza, kuhategura, urumva ni ibintu biturimo. Rero kuba wabyika ukabimenya birashoboka. Mu by'ukuri rero iyo ngeze nko mu nzu y'umuntu idatatse, yari umushuti wanjye direct mitamuhite ako kanya nta nubwo, kubera ko abantu baranzi, abantu benshi banzi barabizi nkunda gutanga ibitekerezo mu budodo badodesha nshobora nko gukoramo imitako 100. N'uyu rero uri umwe muri yo. Ubwo icyo gipirizo ubu ni ubudodo. Reka nongere mbahe ikaze nanone, mbahe ikaze mu biganiro byacu, nongera no guhikaze kandi nanone Fanny. Fanny, nongeye kuguha ikaze. Urakoze cyane. Hanyuma rero namaze kubabwira yuko nyine ndi kumwe n'umugore mwiza uzi gutaka. Ubundi gutaka byaje bite? Buriya se navuga ko ari nk'Imana, kuko naga ari ibintu nkoze ngana gutya. Kuva na kera nakunze gutegura ahantu ndi mu rugo se, cyangwa se nasura nk'abantu nkabona akantu nakimura nkagatereka bikavamo. Nuko nguko byaje, nta hantu nabyize, byaje gutyo gusa nyine ni impano. Voilà. Okay. Nuvuga ngo watangiye kubikora n'ubundi ukiri umwana ukagireba. Yego, ndi mutoya, nkajya ndeba ikintu nkavuga iki kintu nyishyize aha, ndabona hari ikintu byatanga mu rugo, nkabikora, nkamanika amakadre, nakundaga no gushushanya nubwo ntabyo nakoze. Ariko kera numvaga nziga gushushanya, nkajya ndeba wenda nk'inkoko nkayishushanya atari kuko iri, nkiga no gushushanya umuntu. Iyo mbikomeza ntikiza ko nari kugera kure, kuko n'ubu ndashushanya, ariko ntabwo ari ibintu biri professionnel ku buryo navuga ngo birahambaye. Nuko utigeze ubishyiramo imbaraga. Ntabwo nigeze mbishyiramo imbaraga. Hanyuma rero hari abantu benshi cyane bibaza mu by'ukuri akavuga ngo gutaka nkuko bitubwiye we urumva byatangiye ukiri mutoya, ariko se birashoboka ko njye nshaka kubyiga ndi mukuru kandi nkabimenya
nkamenya gutaka nanjye mu rugo rwanjye cyangwa iwanjye hakaba heza. Ibi birashoboka cyane kubera yuko ntekereza ko guhanga umutako bituruka n'urukundo bikunda, kubera ko iyo ukunda ikintu ukagishyiraho imbaraga urakimenya kutkikuti. Wenda tugarutse mu gutaka cyangwa se gutegura, nta muntu wanga kuba ahantu hasa neza, cyane cyane nk'igitsina gore. Ni muri kamere, niko twakuze, niko twarezwe, niko turemye. Kuba ahantu hasa neza, kuhategura, urumva ni ibintu biturimo. Rero kuba wabyiga ukabimenya birashoboka cyane, kandi cyane pe. Gusa biterwa nanone n'ubushake ufite mu kumenya icyo kintu, n'urukundo bikunze, n'ingufu ubishyize. Yego. Kandi mu by'ukuri buri muntu ubigeze nko muzi y'umuntu idatatse wumva hameze hate? Mu by'ukuri rero iyo ngeze nko mu nzu y'umuntu idatatse, iyo ari umushuti wanjye direct mitamuhaye ako kanya, nubwo kubera ko abantu baranzi, abantu benshi banzi barabizi, nkunda gutanga ibitekerezo, mita nshaka ukuntu ninjiramo ntamukomerekeje, ako kamubwira ati nyamara ukoze iki kintu byavamo, tugatangira ari blague, ariko bikarangira ide nyimuhaye akategura. Yego. Hanyuma rero hari n'abandi bantu batekereza yuko n'umubare munini w'abantu benshi giye tumaze no kuganira, kumva yuko mu by'ukuri gutaka neza cyangwa se kugira ngo habe heza nuko rebye kugura ibintu bihenze bikomeye cyane. Abantu akarakubwira ati ndi gutegura, ndi gupanga bije y'ukuntu ngomba kuzataka, kumva byageze mu miliyoni n'amamiliyoni. Oya, jewe rero ubwo urukumva biratandukanye, kuko urabizi abantu bakora bino bya interior design ni ibintu n'akazi. Kuba ari akazi rero bigendana n'umukiriya. Njyewe rero ibyanjye biratandukanye, kuko uwo ntago ari umwuga wanjye, ahubwo ni ibintu bimbamo ngiramo abantu inama. Rero nimba nje kugusura, mu by'ukuri ntago mba nzi impamvu ki utatatse inzu yawe. Ntago naza rero ngo mite ntura ibintu aho ngaho ngo urumva uguze iki, ngo ukoze iki. Hoya, njyewe dutangira tublaga ko nimba tugendererana uba waranageze n'iwanjye. Cyane cyane umuntu wese ugeze iwanjye arappreciatinga ibintu ahabonye. Ariko mu by'ukuri nkubwiza ukuri, ntago najya kukubwira ngo ibintu ntakandabigura. Hoya, urabyikorera? Ndabyikorera, ntago mbigura. Kandi ikirenze kuri ibyo mbikura mu binyegereye, mu bikoresho binyegereye mfite mu rugo. Ari ibishaje nkagikuramo ikintu, hari n'icyo nshobora kugura nk'igihumbi nakigeza mu rugo. Wenda n'urugero, unshobora kugenda nkagura indobo, nkayigeza mu indobo ni igihumbi, mwese muraziza plastique. Nageza mu rugo nkahita ngira igitekerezo, ariko se apari yuko ari indobo, ni igiki kindi yamfasha, nkahita ngira nkaba nteyemo ururabo. Ntago nguzi iyo vaze, naguze indobo y'igihumbi, nyikoresheje ibyo nayo nyikenyeyeho. Ariko kandi mbonye ko nubwo ishobora kuba itobotse, n'urugero dufite abana, ashobora kuyitura hasi gatoboka, itobotse ntago nyijugunye. Aho rero mpita nkuramo umutako. Rero niyo ndi kukubwira ibyo ukora, ntago njya muri izo budget za kuri. Mera kutworoshye nkakubwira ni nyamara aka kantu ntago kaguhenda ugashyize nkaha, none nkakubwira ni nunakagira uzambwire nkwereke uko ugashyiraho. Nuko amayide yanjye nukwaza denku, ntago ari ibintu planinga ngo by'ukuri ngo bizagenda gutya ntabwo uzagenda ugura ibi nibi. Oya, icyo cyo oya, ntago ari iyo ja. Mbese no kuvuga ibintu byose ukoresha ni ibintu woba wikoreye, ibintu ubona hafi yawe, donc nta mutako wawe ubuhenze. Oya, cyado bana no mfite w'ibihumbi 10 ntawe. Nihe twicayeho par exemple, bariyo duheraho. Okay, iyi ntebe rero umugabo wanjye ndamukunda cyane, ndanamushimira. Iyi ntebe dufite akwa kundi muba mufite, mwabibonye iwacu hano ni mu cyaro, hari ibiti. Rero hari igiti twabonye gishobora kugwira inzu, noneho baragitema. Igiti bagitemye kimaze kugwa, nibwo nahise ngiride y'intebe. Ndamubaza nyine, ariko mu by'ukuri ntago ari njye wayishushanyije yose. Ibyinshi niwe wabyanditse, wabishushanyije. Hanyuma ikintu twakoze, yego ntago turi abubatsi ngo tube twazana tubisene ibiki, aho twakenyeye umuntu uza kubidusenera. Ariko intebe umugabo wanjye yayishushanyije. Hanyuma muri icyo giti
tibana bikoze kitaranuma uri kumva baragitemye mpita mbitekereza direct noneho ndavuga ariko uzi n'ibindi reka twari twaratekereje kugira intebe yo kwicaraho hanze ariko nanone nkabona izo zose zaza ni ukujya kugura desamiri nkabona ibintu ntibivamo nkabona nanone kandi uwo mutako ndawukeneye bagitemye mpita profit tubigenza gutyo ubwo nuko wenda hano tutabyigaragaje twakuyemo harimo n'ibindi bishyitsi bibiri binini bikora meza mfite ukuntu mbitereka nyine bikamera neza noneho nkahita mfata utundi dushyitsi urumva igiti kiba ari kirekire utundi dushyitsi twinshi twose ndatugira nkoresha umutako aho muri buze kubona hose utwo dushyitsi hanyuma mfatamo na kamwe nkatereka muri toilette yanjye nerekaho ibitabo nk'umuntu agiye gusoma ari muri toilette ko bibaho ukicara ukasoma kandi wakoresheje umutako wawe w'igiti hanyuma rero iyi ntebe ni uko yavutse turayikora tuyishyize aha tubona bivuyemo iraryoshye pe turishima iraryoshye cyane hano iruhande rwanjye hari uwundi mutako voilà uyu mutako mana none se ukoze ute bimeze biti byawo uyu mutako rero sinzi niba bari kuwubona uyu mutako ukoze mu budodo murabona ni nk'igice cy'uruziga niba ariko navuga ubwo ni igipirizo nakoresheje bino bipirizo by'amaniverselle nayo mfite ibipirizo byasagutse kuri anniversaire y'umwana wanjye kuko nayo decoration ninjye wayikoze rero ndatekereza ko nshaka guhindura iyi tableau ntabwo ari uko yari imeze normalement ukuntu yari imeze urabona ari ukuntu mu bukwe baduha amagift yego bakaguha tableau ishushanyijeho ibintu kuko umuntu uguha gift ntabwo umutegeka bama gift ariko nshaka ahantu hose manika n'eshatu ziragenda na eshatu nshaka ahantu nzimanika nkabona ntibivamo ikindi kirenze kuri ibyo yari tableau mbona mu ngo nyinshi kurumva gift rwose abantu bagura ibintu bisa kenshi ndazifata ndazibika ariko still mfitemo icyo kintu ko ngomba ko respecta gift bampaye ariko ngize akantu nkoraho nakita agashangshuma gatoya ariko kandi nkasigarana urwo rwibutso hanyuma rero nza gutekereza ko kuko nzi gukora imitako mu budodo badodesha nshobora nko gukoramo imitako 100 n'uyu rero uri umwe muri yo ubwo icyo gipirizo ubu ni ubudodo naragihaze ndangije nzingaho ubudodo nk'uri gukora umupira uyu abana bakina ibirenge bawita karere voilà karere nkora nk'uko ubikora hanyuma rero hari colle navuga ngo iri specifique ku ndodo kugira ngo bize gukomera hanyuma rero nshishaho hanyuma ukashyira ku kazuba biruma bimaze kuma rero icyo ukora ufata agashinge ukadomora muri cya gipirizo iyo kigiye usigarana forme ushaka niyo iyi forme nakasemo kabiri igice ngishyira aha ikindi gishyira aha ariko nsigara mfite ikindi kibazo ibyari birimo ndavuga nti ikintu ngomba gukora nubwo ntatse gutya ubu ushobora kugaruka ukwezi gutaha ugasanga nabivanyeho ibi byose iyi still ndacyayifite aho nakushyizeho undi mutako then mita mfata hari spray n'amarangi auto spray sinzi nimba muyazi niyo na paintinzeho iyo yabyaye ibi ngibi se ego hanyuma ndagira hanyuma ibi ibubona hari glue umuntu agura iri solide ako wayishyira muri gun yayo igahinduka liquide niyo nashushanyishijeho impamvu nabikoze gutyo nyine nuko un certain moment nshatse guhindura umutako ndayishishora kiva kuko n'ubundi nzawuhindura wongera ushyireho ikindi kintu ni ukuvuga ngo iyo narayikoresheje ndi gucreatinga izi zigzag nyine ubu ni ngo hano imbere ubundi mu buzima busanzwe yasaga gutya irimo ibintu nyine harimo ibindi bishushanyo ariko abantu benshi mu ngo abantu nsura benshi zirabona yego mbikuyeho wahita ubibwira wasanga nanjye abona
wasanga naho yego nuko rero nahise nigira iyo nama nkora izi zigzage nshyiraho n'ibi bivaho byose then nkongera nkayipentinga uko nshaka nkahita nyicreatingamo ikindi kintu nta gikoresho na kimwe njya njugunya ndabikipinga nkareba ikintu cyazavamo nguko imiteguro yanjye bundi genre yaho ngaho voilà nta kintu okay uyu mutako hagati aho reka mbabwire abakunzi ba Host TV show uyu mutako Fanny nubwo utubwiye kunguko yawukoze ushaka kubyumvise mu magambo gusa ariko hari nuko yawukoze biri kuri YouTube channel ye yitwa Love Creation yivugire Fanny ego nyine urakoze cyane Rose mfite YouTube yitwa Love Creations ibi byose nyine ndi kubasobanurira unyarukireyo ndabisobanura neza etape par etape ku buryo umuntu ashobora kubyibonera akaba yabasha kubikora kandi nawe ubwawe ukaba wabasha kwitakira utagombye kujya kuyigura mwumvise ko turimo kwanga imitako idusaba amafaranga menshi cyane Fanny ntabwo ari imitako nyine ufite rero ufite n'indi mitako myinshi yego ugiye kudutembereza ukuntu ntashobora mu by'ukuri nko gutaka tugiye guhera hano hanze kuri balcon ukuntu murashaka kuyitaka mu by'ukuri kuko ari umuntu yifite kujya kure sukahera hano kuri jerekani okay sese hari umuntu utajya gura amavuta y'ubuto ntawe abari mu kabido karindwi mu by'ukuri nakubwiye ngo ikintu cyanjye cyose mfite ntekereza ukuntu nakibyazamo ikindi kintu mu by'ukuri nshobora no kugashyiraho irangi ariko iryo rangi riragurwa rero ntago njya nkora budget cyangwa se ngo mbe nagura umutware wanjye ngibi nibi gusa we ndamubwira natekereje gukora ikintu akacyumva then tugafatanya murabibona n'ururabo rurimo naga ari ibintu bihambaye ururabo rumera mu miyenzi nakubanga buri muntu wari wese yarutera rukaza nta nubwo urutera rurimeza ntago ajya gura indabo ndaziyora mu miye then ubwo nyine amavuta yashizemo urumva plus ugura amavuta agashira plus utubido turavuka hariho n'ikina murakibona nacyo ni ikijerekani rero ndakata tout simplement ubwiye niyo couleur yacyo nyine sinenda kugipentinga ntabwo ari ngombwa dututire faso ngiye kubwanjye mbona bisa neza n'abangendere ntawe urabigaye rero nguko uko ntaka ndagerageza nkakora ubwo no kuvuga kano kajerekani n'ubundi akakangaka ko ari karimo amavuta wese ugatereka hejuru yacyagiri nakubwiye ngibi nibi nyine uri kubona noneho tutagiye na kure bagomba bajye kuri YouTube kwanza babirebe bagiye mugomba kujya bakajya kubira uko bikorwa n'iki nagikoze shora nejo ndumva naragicreatinze ejo ni vase normalement iyi vase ikoze mu isiyume urabona isiyume irasaza tukayigira itorosho igice kimwe nakigize itorosho ikindi nkekeza kugicreatingamo kano kaboro aka kantu n'ubwenge kuko gafite papa ebyiri normalement ushaka kugataka outdoor hanze cyangwa in mu nzu donc udesize kugatereka mu nzu uragapentinga nyine ushiraho irangi ushaka d'ailleurs akakariba irangi biravukana akabiravukana kariba irangi cyangwa karakumwiruka kuri ku ruhande ruguru nako kariho irangi ndashaka kugaterura nkagatereka nko ku ruhande muri douche yanjye kuko njyewe nkunda indabo mu nzu nkunda indabo hanze nkunda jaride rero iyo ufite urukundo nk'urwo ukabona bishobora kuzaguhenda ifo gukora ikintu nuko rero ngenda mbigenza mu bikoresho mba mfite nk'iyo eswime nk'iyo ki nkavuga ese itorosho twese tujya tubikora ese iswime yo ntago nakoramo ikintu ndatekereza mbona kavamo kandi abibona ko kavuye none na sima mba nakoresheje wayigura no ku biro kuko iyanjye nta mufuka naguze ibiro 2 bya sima bigura 2000 nkoreshaho udukombe 2 uba mvanye mu iboro isobanutse nuko ngenda mbikira hejuru hari n'utundi twiza tundi hejuru yacu bige nuko nibyo ni muri icyo giti nyine bankuriye mako hanyuma uragasiga irangi gasiga irangi byewe ndisigira n'irangi no mu nzu buriya yego
fata umunsi wose nka pensinga bazabibona pasike hari n'abari kusaba ko bategura ibyumba by'abana rero ibyo kuko mfata umwanya nyine gusa ikintu ngira cyane nambara agapfukamunwa ubundi nkafata materiyeri nkabisiga then nkadekora nyuma ndamanza nkisigira nkadekora nyuma kiretse iyo naniwe umugabo wanjye aramfasha twaba twese turi busy duho tuzana umuntu bidukorera ariko akenshi turabyikorera. Wow. Fani, reka duhaguruke noneho utwereke n'ahandi hantu hatandukanye, twereke tumaze kubona ibiti uko umuntu ashaka kubikoramo, harimo intebe nziza cyane, harimo ese ubundi ikindi cyuma cyita gute? Izo niyo y'ameza mfite ukuntu mbitereka bikahita bibyara ameza hano turi hanze mfite nk'abashyitsi. Wow. Yego. Ni bugoroba cyangwa ukaza kuhatera ari nk'utubuji dukito n'utwo tuntu twose. Hanyuma Fani, twe turimo kutwereka noneho turiya dutable two mu biti n'amavaze tugeze sasa ku gikuta cyo kiri hanze. Ibi byo ngo bifashe gute? Igikuta rero mana we nabyo ni ubuhamya. Urabona izi eshatu zirasa, izi babimaye mu buko. Yego maze iminsi ari byo ntatse, ariko uyu munsi wansuye ejo uzasanga atari uko bisa. Ejo ndasanga byahindutse. Uzasanga nabihinduye. Hanyuma ibi byose na kariya ubusanzwe byari supla zanjye, ariko n'ubundi ziracyarizo ntabwo zahindutse, ariko ngira periode yo kuzitaka nkagira na periode yo kuzisubiza aho zigomba kuba. Iyo nazitatse rero hari igihe nzigira gutya, urabibona, hari n'igihe nanone nzigira gutya. Buriya nuko utari kuzireba n'izindi, reka wenda dukureho akandi kamwe, dukureho nk'aka, urabibona. Ubwo n'izindi ziriho amabara atandukanye. Ni ukuvuga ngo uyu munsi mu gitondo nshaka kubyuka numva nshaka ko kuyishyiraho imeze itya, mpita mbikora gutya. Naka nkaba ariko mbishaka, nkareba ukuntu mbigenza, nkabigira gutya. Wow. Ikambera umutako kandi nagira n'abashyitsi benshi nkijijisha mba mbizi ngagira gutereka amasorori igahita basupe. Wow, bravo. Hanyuma rero aka ko hejuru rero nako kavaho aka rero umva wowe uri gutekereza ari iki? Urebye ndabona ari ntabwo ari keza gusa ntazi ngo ni iki. Igitunga irabona cyo kintu kitoze mu ntabwo nzi nakumaluma mu Kinyarwanda uko bita bino bintu. Igitunga cyakindi dushyiramo imyenda. Wow. Yego cyarashaje rero kiracika indiba, hari igihe gisaza kimanuka, indiba yayo ni ngiyi kuntu yari yarashaje niyo ngiyo. Hanyuma rero wa muzenguruko hejuru niwo nakase nyine ubyara uyu mutako. Nuko rero naho ngaho usibye utwo tugozi nagizemo kujya mpindure still, ariko ndabikunda cyane. Nuko ngo na ikintu njugunye nuko wenda ubwo nizaje kiba cyakunaniye mu by'ukuri, ariko nyine bajye kuri Love Big Creation. Ku buryo nawe muzajya mbasha kubyikorera mu buryo bworoshye kandi mbese bafite ibyiza byinshi. Nuko nguko rero iyi blessed nyine ni igiti, ni muri icyo giti twabaje, ni inyuguti wandika n'irangi. Nawe wabyandika wabyandikiye nabyo n'irangi. Oya ibingibi bifite abana baje kubinyandikira, ariko ufite urubaho ufite irangi ry'umukara n'umweru wabyandika, ntabwo bigoye. Impamvu ntabyandikiye babinkoreye igihe nari ntwite, urumva naje mfite izo mbaraga zo kubikora kandi mbishaka kubimanika, barabinyandikira ndarabashimira cyane. Wow. Ubwo ni kimwe nako ni kimwe nako biravukana. Okay. Yego. Aho twahavuye urabona inzu ibirahure byacu bigera hasi, rero gutereka gutya hari icyo bikingira ariko kandi binatatse. Ubu si twahita ko ari vaze. Ivaze ndabona irimo hagati. Ivaze irimo umutako nyine Chefani, ni umutako made by me. Ubwo ngo umuntu uzakenera uyu mutako azahamagare Fani.
azaza umukorere mu rugo rwe kandi nawe usigaye neza cyane. Wow, urabona ukuntu ni igiti ariko cyiza gitatse mu buryo bwiza ku buryo nyine bishobora guhita bikurura buri muntu uko wagishyiraho kose ibyo wazirikaho byose. Umutako rega ntabwo ari ikintu gisaba kuba sophistiqué cyane, plus ushaka kubigira ibintu bya hatari, plus ahubwo bishobora gufailinga. Nge urabona bizirikishije n'ibirere n'importe quoi, va kubizirika. None icyo nashakaga cyarabaye, nuko nguko nyine uko bimeze bwo uko bibona nuko byabaye. Ntaki no kuvuga ushaka no kwibaza uti kuki hano bihengamye aha ko bimeze gutya, nuko nguko nabishaka. Yego, wow, byabigire uniqueness yabyo. Fani urataka nawe bikarandenga. None se kankubaza ubu iki giti ni gute n'umutako? Iki giti n'umutako nyine. Okay, ni ishami. Urabona mfite projet imbere, iyo projet nyine imbere igendanye nuko nyene amashami y'igiti. Rero naravuze reka mbe ngiteretse hano kiba umutako kikingira ikirahure, kandi igihe amashami azashiraho yose hari projet ngifitiye abantu bankurikira bagiye no kunkurikira ubu ngubu kuri Love Big Creations bazayibona yo muri iki giti. Yego, niyo mpamvu kiri hano n'umutako niko kimeze, ni kimwe na biriya nabyo n'umutako. Hanyuma rero iki giti ni kuri ya mashami still ya cyakindi batemye. Yego, noneho akenshi hari igihe nkunda gukenera uduti two gukora undi mutako. Wabibonye no mu nzu harimo urwego naziritse, aha niho nza gukura uduti, ariko kandi kikaguma gutya kuko n'umutako kandi gifasha ku protection ya ziriya miroir. Yego, ni gutyo rero nuko ntaka mbese nta nuze na filozofi nini birimo. We gusa urabona ubona ikintu hanyuma ukumva nkatekereza ko nagikuramo ikintu. Yego, kandi kubizirika ntabwo ari ibintu biruhije se kuzirika bino bintu. Wazirikishije cyundo wamugani? Twazirikishije hari utuntu tw'udutsinga uzirikisha, ariko ushobora no kuzirikisha ibirere. Twebwe hano ni mu cyaro dutuye, n'ibirere biraboneka, n'ibirere rero turabizirikisha. Utazaza nagukorera umusambi wo mu birere kikandagiraho nge nkandagira kuri tapi ya welcome. Okay, aha rero ni hanze twe turi n'ubundi kwa Fani, tugiye gukomeza n'ubundi akomeza twerekana ahandi hatandukanye ukuntu umuntu ashobora gutaka kandi mu by'ukuri agatakisha ibintu byoroshye bishobora kuboneka kandi buri muntu wese yabona mu buryo bumworoheye. Aha, karibu mu nzu. Murakoze Fani, ni hano. Aha, nzira ngo naho nuko bimeze nyine. Uyu mutako ukoze mu giti, nyine igiti nka kuriya naberetse, ubundi ukawukora ahubwo bajye ahantu nyine nzabibereka ko barabisaba ari benshi. Yego, ni mu giti ariko gisanzwe. Akariko kano naka n'utubaho. Yego, okay, wakoze utubaho dutatu. Yego, ugenda ukata amashami nyine. Amashami kikatiramo. Wow, ugatushyira ku gikuta bigatuma umutako mwiza cyane. Igikuta cya televiziyo urabona ko biberanye, biraberanye. Hari n'utundi turiho ku ruhande. Yego, urashaka utuwese utungutu se. Iyi ni bujiyo, iyi ni igitabo, ntacyo wenda twabivugaho. Hanyuma akanako murabona ari amacupa muguramo mayonnaise ya citron cyangwa se ama compote de pomme ku ba mama hanyuma cyangwa se ama confiture biriya bicupa. Rero iki ni kimwe muri byo. Ngewe na ragisize ngikoramo utuntu, hantu bazabibona, nzabibereka, nzabibigisha. Hanyuma ururabo rurimo rero abantu benshi bararuzi, narwo rumera mu miyenzi mu rugo. Niho nagenda randura ndazana, kandi urabona ko bimeze neza cyane, kandi nta kibazo rutera. Abantu benshi ubundi iyo bagukonseye gutera indabo mu nzu, ureba indabo zitatwara nyine oxygene ko namwe muba muyikeneye, kandi ururabo rutuma kuko nk'uru ruri mu mazi. Ushyiramo amazi uzana imizi ntirujya rwuma, kandi ntago nta inconvénient rugira ku bijyanye na respiration y'abantu nyine. Yego, ubundi ugahita ugaterekaho ku kantu naka ni igiti nyine kibaje, usibye ko gisize irangi. Yego, kugira bijyanishe n'umukara kuko nkunda umukara
n'umweru na grey. Yego. aha hanyuma iki giti se kiri iruhande rwacyo byo iki giti rero nacyo twagikuye Dael ni Papeluine umugabo wanjye yagikuye mu biti dufite hanze muri jardin. Urabona hari bino abantu bakunda gukata baconga sinzi ukuntu twitwa ibyacu rero twarabiretse biba birebire hanyuma dukuramo kimwe muri byo tukizana kikiri icyatsi ariko papa si yari ukugira kizamere gutya amashami ashizeho dusigarana product twashakaga akaba ariyo yiyi muhita mugifata tugifatisha mu ivaze dushyiraho utubuye ariko umutako n'uyu nguyu uku niko kimeze niko kigomba kumera. Abantu bajya bavuga ngo cyakubiswe n'inkuba kandi mwebwe ari undi mwakizanye papa si atari kugira ngo kibe ari icyatsi oya kigomba kuba gisagure kimere gutya. Yego wow kugira ngo gihuze nanone n'utungutu. Ubu iki giti se ni igiti gisanzwe nyene ko umuntu wese ashaka kukigura agashyira mu ivaze yiwe. Nakubwiye ko ntajya ngura ibiti ahubwo nta wakigura yagisoro mu impande ntabwo njya mbigura na ukirese wenda kera nimba nzatangira kugura igiti gisanzwe abantu nuko bari bagiye ngo batabibona ne sinzi nimba bari kubibona ariko ni igiti gisanzwe mu by'ukuri ku buryo umuntu wese yakibona rwose kuko ahantu utuye nimba memsi haba ari igipangu ariko ntushaka gusohoka ngo buri nyuma ikintu cy'igiti icyo giti ubwoko bwacyo bwose kuko iyo cyumye gihita gihinduka igiti ntago wagiye ikibazo ngo ese ngo ubu bwoko buba mu nzu hoya iyo cyumye nyine kiba cyumye. Yego kandi niko nyine umuntu abagishaka niko bugishaka kigomba kuba gitatse gutya. Okay ariko turimo kwiga dufite dukomereza ahangaha. Okay. Ahangaha deja na video yagezeho ubu bikorwa ibingibi ubwo ushaka kubimenya yajyaho nyine akabireba ariko bikoze mu budodo no muri supra yanjye yari yarashaje. Ibi bibiri ni supreme urabona hari supra yanjye urabona kisa nk'ari oval nakasemo kabiri havukuto nkoresha ubu budodo n'ubu hanyuma ariko iki cyo ni igikarito nabonaga ari igiti oya nabonaga ari nk'urubaho oya ni karito ngubu bw'umweru umukara umweru na grey kuko grey ndayikunda. Wow donc iyo umuntu amaze se gukora umutako nk'uyu nguyu wa mugani umugira inama y'uko yamutaka hangana he rero umuntu kuko njyewe nakubwiye ntago navuga ngo mbwira umuntu ngo upfe kunagaho ubonye kuko kameme waba umushutse mbere yuko nkukonse aho ushyira umutako ndabanza nkakubwira nyereka wenda disposition y'ibikoresho ufite mu nzu ndebe mbonaho mpera nanone nkakubaza ufite amabara asize iwawe ameze ati nimba ngiye wari umweru wowe ushobora kuba ufite umuhondo kandi umuntu ni uburenganzira bwe ngenda mubwira unyereke igikuta nkubwira amabara y'ubudodo kuko ni impano nzi kujyanisha ibintu niyo nabona ifoto mitamenya ibyo nkubwira ukabihashira hanyuma rero nkahita nkubwira ubu budodo nanone ntibugenda bwonyine murabibona ko nashyizeho ingofero. Yego ingofero uzazindi twambara abadamu iyi ngiyi ntabwo nayo nyikiyambara hanyuma nyine inkunda kwa sosiya nyine utuntu n'utundi kandi ntavuye mu rugo hanyuma ye nkakubaza nkurikije ubu uko ntekereza ko nushyiraho ubu budodo ikindi washyiraho ntago ari itegeko ngo ushyireho ingofero kuko ariyo nashyizeho ndakubaza ni igiki ufite mu rugo rwawe mu bikoresho utagikoresha numve yuko twabyasosiya nabo niyo conseil nkunda gutanga ahanini. Yes yego ubwo nyine na iwanjye rero urumva ntibyananira kujya kujya bihindura ubu buri cyumweru urahindura uhimba normalement mbere ahubwo ikintu gitangaje nuko ni nge wakundaga kwibutsa guhindura ariko noneho Papeluine asigaye nawe arandirwa utuntu ati reka duhindure hindura cyakoze ntago namara ibyumweru 3 hatagiye akantu ntago bishira kubera ko ndicara akakaza nkahita nkakora nagakora nkita nshaka igikuta nk'akantu tumaze kurambirwa nkakamanura ngashyiraho ku kandi gashyashya. Nibaza yuko fani biri no muri za nyungu zo kuba umuntu yakoresha ko kwa mugani ibintu bidahenze kubera ko bituma byibuze mu nzu yawe hahora ari hashyashya ibintu bigahora bihinduka. Yego nabivuze kare gutaka gutegura
ntago bisaba ko ufite ibintu biri expensive oya ibintu bike ufite ahubwo menya uburyo byasosiya nicyo kintu gikonta uko bihuza nibihenze birahari franchement na energy ushyizemo kugira ngo bisetinge nimba ukoze uyu mutako ukapfa kumanika utabanje kureba vraiment aha hantu uri harajyanye ntago niwe uza kunsura uzabona ubwiza bwabyo ibisaba kugira ijisho ibihenze n'ibidahenze iyo bigiye ahantu hamwe hari igihe udabasha no kudistenga ese iki kirahenze cyangwa iki ni icyamake ntekereza ko iyo ntuzuba washizemo iyo nabyita ubwo bushake ko gushaka ko ibintu biba expensive kandi biri cheap ni ubushake bwa nyiri gukora umutako rero ubwo bushake ndabugira ariko nibihenze birahari Rose wowe ni nkukorera ugashaka ibiri expensive nibyo nzagukoresha nushaka ibiri very cheap kandi biri class nta muntu ndakonseye akame mu gushyira ikintu kitari kiza mu nzu ye ndabanza nkakubaza ukunda iki icyo ukunda ese budget yawe ufite imeze gute okay ushobora kumbwira ati iyi ni biri mu gikarito ngewe nta kuntu wayinshyirira mu rubaho uri kumva ko price iratandukanye ariko ngewe ibyanjye mbashaka kugira ngo mpere kuri ya ntuze ya kategori irahenda fani imitako irahenda cyane irahenda nabikubwiye expensive irahari uri gutangaza ko ushobora gusanga umutako ukoze terike nk'uyu nguyu ushobora kuwishyuraho nk'ibihumbi 50 by'amanyarwanda ariko mu by'ukuri uyu wanjye uriho kuko Supra ntayo naguze ni ya kera n'ama gift ariko ubudodo nimba utanzeho 700 n'urugero ndawumanitse nawe umanitse ibya 50 ariko ijisho ribona ntago rizaza ridistinga igiciro riza rireba how the things bimeze kuri iyo wall wayishizeho yego niko bimeze aho ngaho ndibaza ko babyumva urabona ko nyine hejuru y'ino ngofero hariho n'akandi gatako keza cyane akanga ko ntago ari nge wakiyandikiye niba abana nakweretse banyandikira bya home breast kubera ko aba bana nyine nibyo nkubwira iyo ushaka ibintu nanone bimeze neza nabo n'abana beza ndanabashimira cyane nibo nyine nabahaye amagambo mbabwira uko mbishaka kuko biri mu giti nabyo babwira uko bishaka yego ariko puro muma ushobora kugashaka akakanya nge nkagaproduza mu ntuze mu gikarito yego ariko nanone ushatse aka ubwo hari bijirenze yo tiva donc buri wese na kategori cyangwa se n'ubushobozi kuko tujye tubyemera ntago twese tureshye yego ibyiza rero tegura ntago nge nashizeho ofeti love be creation kugira ngo nsobanurire abantu ko gutegura atari iby'abantu babaherwe cyangwa babakire ngo uri umudamu utange excuse buri munsi ngo wenda umugabo wawe yahwimye amafaranga kiva yakwimye iyo kugura kuko biraba niyo ni realite ukaba wamustressa wenda ukamubwira ngo yakwima hajya nk'umushuti wawe ugusura akugase ko nta kintu utatse mu rwe ngo yarankaniye ukabivuga gutyo nashatse kwerekana ko agukaniye wenda n'urugero entre parenthèse hari utwo nawe wakwikorera ukadushyira aho ngaho ofirame zirabonye utwo duturu gukora ahitavuga tuziko wa mudamu wanjye na bya byinshi muhaye nk'ibihumbi 100 ashobora nko gutaka ibintu byahata akabara arakuremeye akakuremera ukagura nk'utundi tumateriel wenda ukameriyora nifu bikane ko abadamu nta excuse dufite ntayo rwose yo kuvuga ngo hari n'ibindi bintu abantu bagira fani tutararenga ahangaha tutarajya kumeza ngo dukomeze ture n'indi mitako itandukanye iri mu nzu yawe ugasanga umuntu ari nko mu nzu kubera yuko ayikodesha akavuga ati iyi nzu ntabwo ndi buze kuza kuyitaka abo nabo nyine abo nabo rwose ntabwo yari excuse twese ntabwo dutuye mu mazu yacu turakodesha bamwe ariko niyo mpamvu kuri Love Be Creation hari uburyo bubiri butandukanye bwo kumanika umutako hari kole nabazaniye ntago pfumura inzu gusa nanone hari ukuntu womeka ucyomoye nabi wiruka kuko birafata nibyo nkonsi y'abantu
ntabwo utoboye inzu ariko urometse ako nujya kugikuraho make sure ko ukuraho witonze donc utari gushyiramo imbaraga ngo ukureho irangi ariko kandi iyo uvuye mu nzu y'abandi usiga uyisize rivuyeho uzasiga imeze neza taka iyo nzu wikitwaza ntabwo ari iyawe kuko uyituyemo erega se nyirinzi agusuye akabona ugira isuku utaka ahita anavuga ati uyu muntu rwose ntabwo nongeze igiciro atigendera nkazana abanyamwanda bamfatire nabi inzu iyo excuse yo kuvuga ngo inzu si yawe ntabwo yigira neza ntabwo njya nyumvikanaho n'abantu ahubwo bihita bikwereka umuntu utubahiriza ikintu atuyemo niyo abandi ariko puro muma ni yawe kuko ni wowe uyituyemo none se uranga kuyitegura ngo nuko atari yawe forward mutegure oya mutegure pe nta excuse dufite abadamu nta excuse dufite ibyo tukora byo byose oya baza kuza kurakara bakwishima ariko nyine murabyumva yuko mu by'ukuri nibyo nta mpamvu dufite gutuma umuntu adataka ngo nuko urindiriye bije ya boss bawuretse utaboneka muri ibi bihe hari ubukene hari dépenses zirenze ntekereza yuko ubonye ko ufite dépenses zirenze ntago imitako wajya kuyigerekaho nanone ariko mu gihe uyikunda keretse ahari mutabikunda iwanyu ako nabonye abantu bake banga imitako inzu imeze neza ni bake reka gushyiramo ibyinshi ariko akantu kamwe abantu barakakunda kandi nanone ushobora kwibwira ko umutware wawe atabikunda waza wakamanika akinjira mu nzu ko menyereye ibikuta byambaye gusa yakabona akatati ndasubira gukwa agahita yumva ahise kumbe tumanitse kuko abagabo ntago akenshi umva ni bake ashobora kubwira madamu we ngo kudatatse inzu oya ni bakeya ariko nugakora akaza kakamufurashinga akinjira nko muri couloir cyangwa akinjira agahita abona nk'aka kantu kanditseho ngo ibingibi nyine urana ari amagambo meza akakabona mu by'ukuri azagwa amakompliment uvuga kare kose ubundi byari bimeze kare kose ko kumbe ibintu wazi n'ubundi ntago azaza kukubaza yego babyumvise rero ndibaza yuko abadukurikiye bakomeje kubyumva reka dukomeze dutembere none se Fanny iri tara ryo ngo bimeze bite ngo ibyaryo ngo ni ibiki ibyaryo si ya matara ya peteroli abantu kera kuri pe abayafite umwe barakera rwose ntago abantu benshi bararije kunyura muri kirigiro iri tara rero ryanjye ntaho narita ni umutago ukomeye naryo ni irya kera nyine urabibona ariko riranakora tudafite umuriro twaricana ariko kuko ari peteroli kandi ari igihe umwana ubuhumekero iki nahisemo kujya ndidekora uriye kuricana ahubwo wenda tugacana bushe nk'umuriro wabuze ariko uyu ni umutako uyu ni shuwadeli abantu muyafite munuze bayakomereye kuremo hari abantu bayahishe ubu ushobora gusanga riri nk'ahantu n'umugese n'ibinyenzi byose byaragiyeho kandi ryakagombye mu by'ukuri kuba rwose kuba rifite ahantu byakagombye kuba riri yego hanyuma rero twakomeje igiti nayo nyine iki ngiki nacyo ni genre ya kiriya ariko noneho cyo urabona ko kibyibushye yego nacyo cyari igiti kibisi cyo twagikuriyeho amashami hanze kubera ko cyo kirabyibushye ntabwo ari ngombwa ngo ntegereze ko udushami ku nka turiya dutoya twakigiriye hanze hanyuma rero papa nini arakinjiza tugishyira muri iyi kwa tubona bivuyemo nuko nguko kandi kiranadufasha urabona antene tuyifatishaho ariko kandi kikanataka yego ubifashe vaze ushyiramo amabuye n'intuze munsi burakiziritseho imyenda ishaje kugira gifate neza then turagitereka tubona bivuye bivamo rwose ni byiza cyane gita kinahurana n'iki ngiki n'iki ubundi ugasanga ibintu bihise biba byiza rwose yego hanyuma hano naho hari kakandi nakuna gati n'ubundi ni kimwe ni gutya ni kakandi ka mayoneze nakoreshejeho ya hot glue noneho iyo ntago nabishishuye
ariko haranarabishishuye rero nako murabibona ko karimo rwa rurabo nta kintu rwica n'umuntu ushaka gutunga ururabo rwo mu nzu uru rwose ndarubashishikarije baranazicuruza mu bantu bagira indabo ariko izi zanjye ngiye ko tuye mu cyaro ziribeze narazikuye ahantu mu rugo okay wow ubwo namwe mutake natwe tujye gutaka ayo macupa amacupa y'amaneza abantu bajugunyaga kandi turi benshi nanjye narindi nandi mu bajugunyaga ariko ngiye gutangira guhera uyu munsi ndibuze kuza kujya kuri Love Be Creation kuri chaîne ya Fanny ibi bintu byose azabitwereka cyangwa icyo turaza kuza kurara twamenye gutaka turi abagore benshi cyane mwumvise ko na excuse dufite aha tujye gukomereza hanyuma se Fanny oh no uyu mutako nabonaga njyara urubaho oya ni ikarito ni ikarito ifunyitse n'urupapuro rw'umukara yenda kora we kandi uyu narawo uri kuri Love Be Creation deja uyu narawo wamaze kugeraho uyu ndawubashishikarije mujye kuwureba hanyuma ubu ni bya ya migozi twandikaho hanze imyenda yego niyo ikoze muri utu tuntu ariko munsi ni ikarito zirimo urabibona ko wari wagize ngo nige n'ubu ndakubona ari urubaho oya nabonaga nyine ari uduti tumeze neza kumbi aka kantu bakarebe rwose muri korodoro yanyu kaba keza cyane imise mbona nanjye hano nagashyira kakaryoha jya kuri Love Be Creations ndibuze kuza kumenya ukuntu turangomba kudukora utudukoze ngo utukoze mu ikarito ariko hejuru nakoresheje iriya migozi bayita imishipiri bamwe iriya migozi twandikaho imyenda hanze urabizi ko igira amabara menshi njyewe nakoresheje aya ngaya ariko ushaka indi yose wabikora ibara iryo ari yose n'ibyo bivamo wow noneho njye nuko nakamanitse gatambitse ushatse urakagira mbese ushyira muri ntuzi ushaka bitewe n'uko ijisho ryawe rishaka kubibona iryanjye ryashaka ko bihengama uyu mutako ni mwiza pe simbizi nimba namwe uko ndi kubona namwe ariko muri kubona ibaze ko njye ndi kubona wagira ngo ni urubaho kuva ninjira muri iyi nzu nabonaga ari urubaho ntabwo nari mbizi yuko ari amakarito kandi amakarito turayajugunya nimwe kayajugunya yayandi avamo amata yayandi avamo harya biriya tukarangisha dahera urateka intuze sositomate ziza mu makarito ariya yose niyo ndi gukoresha ubu ngubu ndayakata mutako mba nawushushanyije mba nzi icyo ngiye gukora hanyuma ngashyira mu bikorwa nyine yego umutako mwiza cyane ubashaka kuza gutaka nk'uyu nguyu muze kuza kunyarukira kuri channel ya Fanny Love Be Creation muraza kuza kubibona muraza kuza kubona ukuntu uyu mutako ukoze ngenda ukunze iri joro ndaza kurara nkurebye Fanny nzabikwereka ko nawe ugerageje urakoze cyane ndategereje nzakwishyura nzakwereka ukuntu nawe ukoze ubundi umbwire yuko koko mubyukuri ko nawe ugerageze kuko uyu mutako mu byukuri umuntu ashobora kuwubona ukibaza uburyo ukozemo nabahaye etape par etape yuko nawe ukozemo mu bugerageze mu manike ushaka no mu biti birashoboka ariko aha ni ya bijeni yacu ntoya ndi kubereka ko nabyo bishoboka mu ikarito ikarito ushobora kugura amata n'ubundi urayakenera mu rugo umwana wawe ugahita uyibika yo kuyijugunya ukavanamo iki kintu uyu mugozi yewe no mu muhanda hari abana bayibunze nimba ugura 500 ndumva inaguze 2,000 niyo yavuyemo iyi karito ntabwo nayiguze ikindi naguze ni urupapuro rw'umukara rugura 1500 ibintu nk'ibyo nukuvuga ngo uyu mutako uriho bije itarinze bine ubundi nkaba ndyoshya nta excuse dufite mu by'ukuri ntayo pe nayo ndi kugenda mbyumva biragenda biza no mu mpamvu ikomeye yatumye n'ubundi nifuza gusura Fanny kubera yuko nzi neza ko azi gutaka agataka neza ariko kandi akanataka no mu buryo buri muntu wari we wese yabishobora bwamworohera ni nabyiza cyane Fanny urimo gutanga umusanzu ukomeye cyane urakoze cyane yego okay hanyuma rero Fanny tugeze ku kindi gikuta
kiriho miruwari nziza yongo bimeze gute imiruwari rero babana nakunze kuvuga ufite bafite atelier yitwa Isubyo Art nibo rero ahanini niyo nshatse ibintu kuko urabibona nta materiel zihambaye ngira ni mu rugo hari gemba nshaka ikintu n'abana beza ntago bahenda ndababwira bakankorera iyi miruwari iri mu giti ariko bayigejeje hano yari iri mu giti donc gisanzwe gisa nk'igiti hanyuma ngewe ndayipetinga umukara wawe nitashyiraho umukara igiti nyikuraho urabona hari yindi sura byatanze kubera ko iri hejuru y'intebe biba bimeze neza nibo dukorana hafi hagize imbonye n'ibiraka bijya kudekora bikeneye amamashini nibo mpamagara kuko n'abantu banzi urabona ukuntu miruwari ari nziza kandi mu by'ukuri hari ukuntu umuntu yanga nko gushyira miruwari muri salo ugashaka za zindi ziriho ewana zimeze nkaho zivuye Dubai na hehe ibyo rero bajye kuri Love Big Creation hari video nashyizeho y'uburyo wategura ukoresheje ya miruwari ya 500 indorerwamo ya 500 ni nako tayitivuga ikagukorera umutako amemuta utumiruwari two muri salo ku buryo umuntu aje akagatangarira aje kukareba arabona miruwari yirore kuko abashyitsi bakunda yagezeho tayari iriho reka nze mukanje kureba iyo ngiyo rwose irakemura ibibazo bya budget iyo miruwari utwo tumiruwari kaba ari akaziga k'akaronde ukora utuntu tubiri akaza agashidurwa n'umutako agahita avuga ntago yabaza ngo ko nta miruwari mugira muri salo gutese izo size ebyiri kandi uribuze guhita uribona n'iki kibazo kizakemuka kuri Love Big Creation nizere ko rero bari gusakuza kunyarukira kugira ngo baze kuza kubasha kumenya mu by'ukuri ukuntu umuntu ashobora gutaka ibintu ndabashishikarije nanjye ndabashishikariza mwabibonye rero tumaze gusura Fanny tumaze gutembera amaze kudutembereza ukuntu umuntu ashobora gutaka haba ari hanze y'inzu yawe kuri balcon yo hasi ku nzu yawe cyangwa se uko ushobora gutaka muri salo yawe mbese mwagiye mubona imitako myinshi itandukanye yagiye atwereka ukuntu umuntu ashobora kwitaka kandi ikoze no mu buryo bworoheje cyane nk'uko yababwiye ko ari nawe ubyikorera Fanny reka ngushimire cyane wakoze cyane urakoze nawe cyane ko wansuye ndabihamya yuko abagore benshi by'umwihariko kuko nibo bakunda gutaka mu ngo zabo ndabihamya yuko bari buze kuza kuryoherwa bari buze kuza kwiga harimo abantu benshi cyane barabisabye bambwira ngo uzatwereke noneho ukuntu umuntu ashobora gutaka ari ikiganiro nari nakoze mu minsi yashize cyerekanaga ukuntu umuntu ashobora gusasa yego nakibonye ukuntu umuntu yasasa mu buryo butandukanye noneho cyambwira ati noneho rero turashashe yego ariko tukeneye no kuba mu nzu zisa neza uyu munsi rero niyo mpamvu nasuye Fanny kugira ngo bidufashe kandi yabidufashije wakoze urakoze cyane hanyuma Fanny afite channel ya YouTube yitwa Love Big Creation yego Fanny iyi mitako yose yatweretse nindi bibibwirire nindi yose ataratwereka ngaho yego Love Big Creation kwanza ubundi yandikwa gute kuko n'umuntu ashaka kubyeberwa ukuntu bivuze kuza kubyandikamo muri YouTube agiye bagiye ku searching ni L ya Love ni L ndende hanyuma ugashyiraho B ya capital letter donc B itariho E donc B itariho E inyuma hanyuma na creation ariko inyuma hariho S ni mu bwinshi creations no kuvuga ngo Love Big Creations birafatanye byose biri mu magambo amwe yego ni mu ijambo rimwe byose ubyandika mu ijambo rimwe Love capital letter B capital letter Creations ukabifatanya byose yego baza kuza kunyarukira rero iyi mitako yose turabinginze abantu mwasubscribinze kuri Rose TV show mujye no gusubscribinga kuri channel ya Fanny ngewe narabwiye ndamufana ndamukunda n'umugore mwiza w'umuhanga uzubwenge uzi gutaka kubera yuko nzi neza yuko nanjye azamfasha mu gutaka mu minsi iri imbere mu rugo rwanjye tuzanabibereka ukuntu bizagenda yego tuzabibereka nta kibazo tuzabibereka ukuntu bizagenda
nawe umukeneye wamuhamagara ukamubwira mbese arahari ku bwacu. Ni karibu cyane, ndabashimiye n'ukuri Rose wakoze kunsura, ndashimira abantu bari kutureba cyane, aba mama gutaka burya ntabwo ari iby'abadamu gusa, nkunze kubivuga, gutaka n'ibyo umuntu wese ubikunda, n'abapapa bari kutureba kano kanya nawe wataka. Nakunze kubivuga ko umugabo wanjye aramfasha, hari byinshi umudamu akora n'umugabo yakora, cyangwa umugabo akora n'umudamu yakora. Rero mwese mujye gusubscribinga hariya, bayi ikaze deja, ndanabashimiye cyane, ndagushimiye cyane Rose. Wowe rwose uri umuntu wanjye cyane, urumva ko mvuze n'ikintu mbivugaho kuko byinshi urabizi. Urakoze kuba wansuye n'ukuri. Mwakoze cyane namwe kubana natwe. Bye. Mujye gutaka namwe, natwe tugiye gutaka nanone, ngiye gutaka ngiye kumwigiraho. Bye. Bye.